Abaze mwebwe abagabo wari ukuntu mwitanguranwaga mwayigira iwe ndiyigira iwe, ntawe n'imfura zigaragara neza, yagize neza. Imfura se butishyurwa ngo ikire. Ye Gashuhe, rero twagira ngo tukubwire ikitugenza niba uduhaye akanya. Nta kibazo. Urabona burya iyo udatanga ry'amafaranga ngo Kibihire uyu avurwe, rwose ndabarahiye ntabwo aba akiriho. Warakoze rero. Murayanzaniye iyi nzoga niyo kugushimira, nubwo yamugaye ariko aracyariho, uramureba. Inzoga n'amafaranga, kandi nuko mutangira. Yego, ubwo ni amayeri yo kuyanyambura. None se ubu ni ibi twavuganye kandi nabibonye kare. Niko ariko niko mukurari. Oya, mbabaze mwese munyishyura inzoga. Kariyo gushima se twavuganye inzoga sarashyana numvera. Irengetse byo. Se ni na nzoga kida mwakagize karekare. Uragaya. Ubwo se mwashakiye ubwishyu mu mazi? Erega nuko utanareka ngo tukubwire. Iki ngaho aho abagabo bari wenda tware kubyumvikanaho. Gashuhe, ko ureba ibi bihe urabona ifaranga ryavaye koko, ko nawe uri umugabo. Reka mbereke rero, urumva namwe uru rwagwa ntimwongera kurunywaho. Rahira dada. Uko kameze kose ndareba rwose ndarugurisha nanjye ndebe ko nakwishyuraho dukeye, simbura na kimwe cy'icumi nakuramo. Ukomeje se? Ikindi Kibihira uyu nguyu nawe ndamugumana. Ubwasigaye azayahingira ngaha, abasigaye mwitahire mwigendere. Ngo twitahire Gashu? Tahe. Icyakoze ibi ni ubuhemu njye nkubwire. Ubuhemu ni uko nabagurije. Yewe na kera na kare byari byanakantangaje. Ngaho se cana nawe ukurikira abandi da. Ye nyatanga ntiwabagozaga. Ariko niko Kibihira. Wowe wajyaga mu bisasu ngo ukunde unteze ibibazo. Wari uyobeye ko mina ari mbi. Yewe nanjye byankozeho, numva rwose abatabizi bari bakwiye kumfata nk'urugero, bakandeberaho bakamenya ko mina ari kabutindi. Icyo babonye batakizi baba bagenda cyangwa bahinga bakakirinda. Gashu, ububabare nagize ni ubuhamya bukomeye. Iki ni amahoro. Iwacu bari bantumye kuri Gashuhe. Ngo Gashuhe bamugutumyeho ikisi? Ngo ni bya bintu ngo bavuganye. Ngo bavuganye? Yewe ra, yewe dore hari umwana wo kwa Suzana ngo ugushaka. Umwana wo kwa Suzana? Reka nze. Mwana se amahoro ra? Budunyu. Karame. Ngo ni iki? Iwacu bari bantumye ngo bya bintu ko wabatindiye kandi ngo yari yakubwiye ko nawe atari ibye, none ngo arakwizeye rwose ngo ntumuhakanire. Ngo simuhakanire? Ko si Suzana wumeza abana ibyo bintu ko ntabizi koko. Impamvu nkagira icyo menya. Ariko Gashuhe koko ubu umuntu yaguhimbira ntacyo mugeze muvugana ko. Nkagira icyo menya ndaka ni ukuri kose. Aha. Ariko se wowe uravuga ibyo ngibyo urabizi yayampereye he? Aha. None ubwo ngubwo niba umushyigikiye azaza n'abagabo. Yego ko. Niko sha harya ngo ni Budunyure. Karame. Umva ugende ubwire Suzana ngo ibyo bintu ntabyo azi, maze nawe nzarore. Reka rata twikomereze munani. Ibyo bintu byo nta kintu mbiziho rwose. Ariko rero Gashuhe nutagabanya gukunda ibintu bizaguteranya n'abandi. Ariko si ibyo bintu wowe urabijyamo. Reka twikomereze ahubwo nkubwire uko wagiye mu misa. Ukuntu nagiye mu misa. Nagiye rero muri ayo materaniro. None nkabona abantu bose nkabona barandeba. Bakagukanurira. Barankanurira. Nibyo wari wambaye? Ariko nari narengejeho cya gikoti kirekire. Umva rero sha munani. Nabonye ahantu njya umva batavuze bya bisasu. Ariko rero kandi hakoraniye abantu bangana gutyo. Uzi ko ari byo ariko koko. Ibi byo namwe murabona ko bitashoboka. Mwese se ntibishoboka ibi ngibi. Umva cyakoze sinshaka rwose ko hari uwo tuza kugira icyo dupfa. Dore abazi ko twavuganye batambuke. Urumva? Uzi ko ntacyo twigeze tuvugana, ko nta jambo namubwiye, anyorohere. Dore hariya hose Ese ko gashuhe. No bagira nawe kabandi batambuka nta muntu wirukana abantu bashoka. Oya habe nawe wimvundira isubirayo rwose. Dore mwigira hariya hirya. Cyakoze urumva yenda hagize ikiboneka ubwo twareba. Ariko se biriya bihuru woherezamo abantu uzi n'ikibazo cy'ibisasu kiri hanze hagashuhe. Ese buriya koko hagize icyo ugira icyaba koko? Yenda wa mugani hatagira n'ugira icyaba, ubwo noneho ntibigumiraho. Ariko mana we abantu baragwiye ngo ntibigumiraho. Ariko gashu buriya ko kubona kwa Lazaro twarababaniye. Ye nta muntu ndahemukira mba nahuriye he nabo. Erega wa mwana wabo baturikanywe n'igisasu icyumweru kigiye gushira aryamye mu bitaro, none ntawe uramugeraho rwose. Ese ariko wowe kibira wajya ubabwira ibyakubayeho ntibatume abantu bicira umubyizi? Si no kwica umubyizi rega, ko nakubwiye se ngo ndebe uko nabashyira utwaka ntiwampakaniye. Bose bigeze bakubwira ko babuze ingemu? Ariko noneho ubwo ubishaka zana icyo cyuma icyo kibo uze tugende turebe. Wenda ngwino niko Rangwe, mbere yuko tujya kuri ibi bishyimbo ubu ninde wanyoye kuri uyu mutobororo? Ubu ntubona ko ikibindi cyacitse umuzizi? Ariko mana yanjye koko urabona bariya abantu bari kugenderaho koko, uzi ko bajyaga kure. Ibyo se birandeba. Umva ariko Rangwe, reka nkwereke n'ibyo byo kugemura n'ibihagarare. Burya rwose nanga ikintu gituma mvuga nabi kubera imitobororo koko. Ntabwo nducaho Rangwe we, ubwo naho narinje. Nta mahoro si ruguru. Ni amahoro da. Nari ngarutse kureba Gashuhe. Reka Gashuhe wamukura iki gihe? Yagiye kare. Ngo sinzi uwo agiye guhekera. Ntawe uhari rwose. Uwo muntu Gashuhe yahekeye. Kuhigimye se. Nka bundi buye se Gashuhe yigeze ahekerane. Ese ubwo wanyitabye ko nakubonye? Iryo se ryano ryawe ry'igikumwe sindizi singiri aho rihinguka munsi y'urugi. Ariko Gashuhe wabaye ute koko? Erega sinino ahubwo ndahari wese. Ahubwo sinzi utuntu nari mpugiyeho rwose munani rwose mbabarire, ntabwo nari nzi ko hari rwose kumbenganye rwose. Niko ngo wari utwara uhugiye ahubwo ihanagure ku munwa. Ariko noneho ndumiwe. Ese kwa Gashuhe mwese muri bamwe amara kuguhereza akajya ku gikingi cy'amarembo kureba uwinjira. Ubundi wambwiye ibintu umbwira ubundi bureburiza iki? Harya ngo wowe ushinzwe amakuru muri segite ntubizi se? Erega kuza ngaho buri gihe biri mu kazi nshinzwe. Uzi byabereye mu Gacyamo ntubyibuka? Nimugoroba rero konseye yaremesheje inama ari kumwe n'abantu bo muri ofisi y'igihugu ishinzwe gutegura ibisasu. Gashuhe niwe wayijemo. Hari uturimo nari nifite nakoraga. Ndakuzi. Abaturage rero basobanuriwe ibibi byose biranga ibisasu nuko bakwiye kubyirinda. Noneho rero hari n'ibindi biteye ubwoba. Urumva ngo hari abantu bateye bagenda babeshya abaturage ngo bazi gutegura ibisasu, naho ni uburyo bwo kubarya imitsi. Kandi Gashuhe wabikora. Ariko nabikorera iki gihe? Ntabwo nabikora n'impamo. Oya ndagira ngo nabizinukwe, urumva utazanabirota. Ntabwo nabatindidi. Ntabwo watinze cyane. Tugende rero ubwo baradutegereje. Ese ntabwo wamumenye? Uriya ni Magezi. Magi nuko wabaye? Nuko nabaye nabonye ruba gusenya. Byakugendekeye gute se? Yakawutintu yankozeho. Mine? Gusa narigenderaga nkora n'ikintu kimeze nk'umunzani. Barangije rero nabwo ubukorikori bwanjye. Hariho iyo guhungura numva birakomeye. Washakaga iki koko? Ngira ngo ndabicaye. Noneho mfata ibuye. Ntaruka mu nda. Cyahise kiguturika. Mire mu butaka zituramye zanze umuntu. Maneno yenu yote nimeyajua. Ndiyo maana nimetaka tuzungumze kuhusu problemu ya mwenzenu huyu anagonjwa ni nani? Huyo ni Katabazi. Katabazi huyo. Mnaona miezi ni karibu 7 tangu alifanya accident. Ya kazi. Namtunza, nalipa matibabu yake kwa mali yangu binafsi. Sasa nataka tusaidiane. Waeleze yeye. Asante boss. Aravuze ngo imigambi ngo mwirwa mucura yose ngo yarayimenye. Ngo icyangombwa ngo nimumufasha kuvuza Gatabazi ngo umukozi mugenzi wanyu. Ngo amafaranga we ngo amushizeho pepe. Ngo none rero ngo kumwisha wuku ngo muratangira gukatwa. Ngo kugira ngo Gatabazi agurirwa akaguru ngo akanirwe imashini ngo yaragaciye. Ngo murumva? Ikindi ngo ayo magambo yo muyareke ngo icyazi cyo ngo arabatunze ngo ntawe umutunze muri mwe. Igihe umukoresha yapfukiranaga abakozi cyararangiye. Kuko ubu tuzi uburenganzira bwacu. Yananiwe gutanga imisanzu y'ubwiteganyirize bw'abakozi nk'abandi bakoresha. None navuze umukozi we naho ibyo kudukata byose kudukata abyibagirwe pe, kandi niyanga azakurikiranwa n'amategeko. Ntabwo bishoboka. Waelezeye ubusa ntari mwagenda ni kwa maombi ntari mwagenda kugira ngo mugire intege.